Hey, muri urugendo tuzahura n'ibicantege byinshi, ariko kubera Imana tuzanesha. The crap, listen. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Itangiriro ry'umuntu no kuremwa kwe byagenwe n'Imana Data ishobora byose. Yabanje kwitegereza isi yari yuje umwijima, ivuze iti habe umucyo, guhera ubwo umucyo ubaho. Yongeye iti habe isanzure, bigenda bityo, gabanya amazi yo munsi yaryo n'ayo hejuru gutyo. Ivuze iti ubutaka n'inyanja bitandukane biba bityo, minsi uko icuma ikomeza kurema, byinshi bitandukanye maze igera no ku muntu. Bivuga ngo umugambi wayo kuri njyewe n'uyu, yandemye mu ishusho ye ngo ngenge n'ibyo yaremye. Inkiri y'isi imbere n'ibirimo ngo nyobore, inkiri imbere ikiza n'ikibi, Imana ubwenge ngo nge ntoranye. Bivuga ngo ibyo mfite ndetse n'aho ngeze n'ukubera yo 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 yo. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Yaravuze ngo baho mbaho, none nge ubu ndiho. Vuga gukomera kwe nka naririmba ineza ye, yandengeye mu makuba nkomeza mu bibazo, kuko kuza kwanjye nta ruhare nabigizemo. Niyo mpamvu nahangayikishwa n'uko nzabaho, yandemye yaragennye buri kimwe kizambaho. Iyo ngezaho kwiheba mpita nibuka ubwo bataga Meshaki, Saduraka na Abedenego, mpita nurarya ku muriro ariko bwo kwizera kwabo bati nawe itadukiza. Ntidushobora kubamira ibigirwamana byanyusha, kubera Imana bavamo ngo kandi babaye bacya. Abaraho barumirwa bahimbaza iryo zina ry'uwo mwami utajya upfa yitwa Uwiteka. Yariho kera n'ubu ariho kandi azanahoraho, kandi azanahoraho. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Naciye muri byinshi bitandukanye muri ubu buzima, ndibuka kwiga kwanjye nabyo nabisoje nta nkuru, ariko kubera Imana neme tukabana. Byose ndabisoza kandi nge mbisoza neza, kutabana n'ababyeyi narabaye nk'ikihebe. Byose byanyigishije ariko icyanshimishije nuko kubera Imana nakuze, ubu nahangeze n'ukubera Imana. Yandinze ntacyo nabuze, n'akagasura mfite byose njyewe nagize, n'ukubera Imana yankunze ntacyo nabuze. Kubw'ibyo ndayishima, gusa nawe umenye yuko byose ufite n'aho ugeze nta ruhare wagize. Ntiwakwirata n'ibyo ufite kuko yaguhaye no kukwaka yana kwaka Nebukadinezari we. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Tugezeho byose n'ukubera Imana, tufite byose n'ukubera Imana, nako gasura ufite n'ukubera Imana, kubera Imana n'ukubera Imana. Byose dufite n'aho tugeze, ntidukwiye kwirata amaboko yacu, kuko nayo nubwo adufasheho ariko afite nyirayo, uwo ni Uwiteka Imana nyiringabo.